narumiwe kabisa buri iyo ngeze gahanga ndumirwa ni nka kimwe nanya karira nuko dutangiye barakwereka baduteguriye ni benshi cyane abandi ngabo participant media utangira n'umuriro waka hari akagurumva iyi filime murayizi manywa nako nijoro ahantu hari akagakongereye hari akumuriro wa nyawo karitsiye yari yahiye yangiritse nta n'umuturage urimo gukatakata sinzi cyari cyabaye mu karitsiye barakwereka 2 days earlier iminsi ibiri ibyo tubonye bitari byaba urumva buriya badushubije inyuma sibyo iminsi ibiri imbere yuko uriya muriro waka abaturage bari babayeho neza abahinga barahinga bagenda mu bigurudumu baragenda nta kibazo gihara abafite zari futi barazifashe polisi yarakoraga neza cyane imodoka ya kominari ngiyo sheriff muri county ye sheriff ayoboye yarakoraga ba sheriff n'abashinzwe umutekano w'ibyaro muri Amerika bwari bwakeye neza Eden Marsh niko igiturage cyitwaga Agent Marsh ababyeyi zari zabyutse n'abana bari kutugare nta muntu n'umwe wari ufite probleme n'umwe gusa iyi minsi ibiri ni mbere yuko wa muriro tubona abakora mu kazi barakoraga hano hari umukobwa mwiza My aunt's in town. And she's sick too. I'm gonna need you to stay late. yari yaje mu mujyi kumbe hakuno harababwiraga ko hari uwaje mu mujyi bari bakeneye agakobwa kenda kujya kudeposa ibyako Dr. Judy Datin. Oh, come on, Beck. I mean, worst kept secret in town. Now that's... Umva ndaceka muri aka kanya sibyo abakiriya bo barahari hanyuma kandi abarwayi barasa naho bagaragaye. Thanks, Dr. Dunn. Hanyuma hari uwageze mu mujyi agakobwa kenda kujya mu kabe kashira ibyandiko. Ni muramu wako agakobwa kandi agakumushyira ibyandiko. Barakwereka kumbe muramu wako ni sheriff. Sheriff akunda kuboneka hano hantu gakeya, akunda kuza ku kazi gakeya. Niko akunda usanga igiturage cyifitiye abaturage bake. Nta bibazo byinshi bihari ku buryo n'abapolisi baba barimo bari bake cyane kubera ko nta bibazo byinshi biba bihari. Abaturage babayeho neza ni muri county yabo. Ni byiza ko babona sheriff buri uko aje abantu bose babishimye. Sheriff ko yakaje yaraje mu gapira barimo gukina agapira rwose bagiye kure barakina cricket. Nice pitch, Scotty. Abapolisi n'ebyiri bibera muri aka kagigi nakubwiye ibyani ntabyo haba mutwa duke cyane kubera ko n'abaturage ari bake yewe yaramuteye bibiri n'abaturage bake bangana nk'abaturage b'Inyanza nta byaha byinshi birimo abantu babayeho neza mu kibuga aho bakiniraga ruwazanye imbunda Muzeze keri ruhara arabanza reba abaturage uko bari hano we uri yari mu biki Sheriff agiye kureba hakurya ibiniki baba baziranye abantu bose abaziranye babonye umugabo uzanye imbunda mu kibuga nta mikino afite n'umurakare n'uruhara rubi mwese mujye ku ruhande abaturage mujye ku ruhande kiri ikibazo cya polisi kibuga yewe Got a ball game going on here. Bob We're playing ball, you come out with a gun. What the hell are you doing? uri mu biki manzare burubunda rwo Are you drunk? ntabwo ari uko byakabaye ubungi wacu cunaga ari uko tubayeho Gun down. calm down ituze Gordy. uranyumva imbunda yishyire hasi Lay it down. hey muri stade twara buhoro kirongera kiramureba yarebye ikigabo kidakina cyara zamuye maze ahitagiye abaturage bose muri stade bareba mu mutima kandi muri stade abaturage bareba muri stade uko abaturage bakarebye barabari barimo gufotora aho hantu ibibazo byabereye gusa barafotora mu ndege filime yiswe The Crazies ngiriri y'izina abasazi urumva ibisazi n'abasazi bararangije maze baza hakuno kwa muganga barapima dogiteri yapimye rwose urupfu rw'uyu mugabo n'urusasu bakora autopsy n'ubundi baba babizi ko yishwe. How are you holding up, David? Ibi nagatangaje uburyo bamurashema muri stade abaturage bose bareba
uri doctor uyu bamuzaniye n'agacyayi yanga kukanywa yarasaze kubera umuntu yishe hageze hakora ariko abona ababyeyi n'abavandimwe mu mupfu mwana wanjye mwihonde kana kari kagiye n'umujinya kagiye kwata ku polisi yakiciye se. I'm so sorry. Mumbabarire kabisa, I'm so sorry. I like Rory. I like him a lot. What was he doing out there? Karori nta kintu nayigeze nkora nta nubwo ari ukumwanga namurashe ko yari afite imbunda y'intu. I quit 2 years ago. You knew how proud he was of that. Ntabwo wari kumurasa kuriya. Is that what you're saying? That he was drunk? Ntabwo abibonaga ko yari yasinze. Didn't you see that he was drunk? I had to shoot the damn drunk. Nibiri wari amukubitaga. Mwana watugende ndamwishyuye. Umupolisi yarababaye ariko uzi umuntu kugucyurira ngo amwiciye umuntu we cyangwa ngo wamwiciye umuntu koko yamwishe nta mpamvu ariko impamvu irahari cyari kimutunze imbunda nako nanjye niko nabigira sicyagari we yayimutungiraga iki se yonya gupfa sicyagari we. Umupolisi yaragiye biramurya abantu kubana n'abantu mugatura nabazi ko biciye umuntu shaho uzasaba Imana ibikurinde ahubwo abantu bazajye bavuga turi yakije umuntu wacu. Sheriff yatasha babaye iryo joro ntiyanaryamye. Sheriff n'umugabo wari ubanye neza n'abaturage. Sheriff byara muri ibyo bintu. Sheriff ko byakamuriye ntabwo yaryamye. Hanyuma nawe ni umuntu ufite umuryango. Tekereza nawe bazindutse mu gitondo bamwica afite umugore n'umwana. Umugore we n'umwana we bakwifata bate? Biraryana. Iryo joro kubera kutaryama, madamu we ntabwo nawe zaryamye. Zarabyutse, madamu we ajya kureba umugabo we. Uko yakabyutse isanga umugabo arimo arabaza mu gicuku uko yakamusanze baza madamu yarababaye bazwa nuko umugabo atigeze aryama ni mu rukerera umugabo arimo kurira wenyine na madamu we You did the right thing. umva wakoze ibintu wakabaye ukora. You did the right thing. I need your blade for this. Ntabwo nakishe umuntu arimo ararira. Umva You did the right thing. wakoze ibyo wari gukora ntabwo wamwishe nta n'umuntu wakugaye abantu bose babikoze bareba. Madamu we niwe muntu wenyine muri uruhande buriya shaho umugore niwe muntu wenyine ushobora kugukomeza upfa kubura umugabo warashatse hagakurikiraho mama wawe n'abana bawe. Mama wawe aza ku mwanya wa kabiri mama wawe rego umugore aramuruta. Mudamu yaramukomeje mu gitondo arongera asubira mu kazi gusa yumvaga n'akazi atagasubiraho. Ni sheriff mwiza cyane. No, ma'am, the sheriff is not here right now, but I can see if the deputy will. Sheriff na wari uhari ariko arageze ubwo no kuvuga ngo icyo kibazo turakijyanamo. Ikanya baba bahamagara utwaha bagira ni duke cyane. Mbese no kuyobora ahantu hari abaturage bake nk'igahanga. Urumva ibya bibari bike cyane. Ariko uzajya santere uzambwira ukubitana na Jompura akagucaho diplomate akabaciyeho ubwo baratumura bagucaho batumura. Ibintu by'ibitabi nizasiga zimwe zo muri Cuba. Nizasiga banywa zasiga banywa itabi rihenze. Tazagira ngo ni itabi intore aha utazabanteza. Naragoreka sheriff ko yakaje. Yagiye twaba barimo baramuhamagara niko dufite hano umuntu watwibiye inkoko uru. Ubwa yacu yazimiye nibyo byawusanga. Arabanza yandikaho ko muganga yari yapimye umurwayi. Kwandikaho ko umurwayi yari yasinze yandikaho 0 ntabwo yavuga ko yari yasinze ko bamubwira ngo yahishe umusinzi. Sheriff yarongeza muri cya kibuga yiciyemo umuntu. Urabizi ndakubwira ngo umutima ushobora kukurya ikitwa amaraso. Urakena n'amaraso y'umuntu. Byamwanze mu nda. Byanze mu nda noneho bimwanze mu nda byerekera mu muhumetso. Ageze gutya muri cya kibuga yewe. Habona umuntu mu kibuga hagati hari undi muntu wicayemo wagira ngo yarwaye ibishorobwa ntavuga. Green. Doctor. Ben. Ben yarari mbari shaho. Hari umuntu ushobora kubona atekereza byinshi. Ben umeze okay? Yego ariko. Kids are resilient. You're gonna be alright. Meze sawa. I gotta go. Natekerezaga n'umunaniro. Arangije Ben ahitacaho. Gusa yabonye Ben afite n'ufite ikibazo. Tuvuye tugaruka hakuno. Hari umudamu n'umwana bari bazanye ndi mu Rwanda. Sure, what's wrong? Arwaye iki? He's not right. Nuko nguka ameze urumva kuva mu gitondo nuko yarameze arakanura ijisho ntarebe pembeni.
uyu narwaye nka wundi wari muri stade mukanya nundi utari Ben gusa nawe arakanurira ahantu hamwe Worries too much. I'm fine. urumva umeze ute ntugire ikibazo ameze sawa You got any plans this weekend? amaraso aragenda uko bikwiye Worries too much. I'm fine. nta kibazo mfite meze neza baramubaza ibindi urumva umeze ute amaraso ubundi uheruka ryari gusinzira ameze sawa ntasubiza bizima harongera no mu modoka yicara kanuriye ahantu hamwe ku cyaba ari icyorezo ra Okay. If you need me, you call me, day or night. icyo mugomba gukora muzamugarure ejo nongere musuzume nitubona nanone akanura kuri ya nk'impyisi urumva areba nk'impaga tuzamwohereza CHIK mugabo arakanurira ahantu hamwe muri iryo joro rimwe umudamu yaravuye gupimisha umugabo we sasa tubonye abantu babiri basa n'abafite ikibazo kimwe hari wa muganga wari uri muri stade wicaye witwa Ben wabonywe na Sheriff amuhamagaye yarakangutse maze arahaguruka aragenda yasaga n'usinziriye akanuye none hano hari umudamu nawe wagiye gupimisha umugabo we ari kumwe n'akana ke umudamu akangutse mu idirishya abona umugabo hakurya ibyo arimo What's Dad doing? papa arakora ibiki what is that doing Wait here, Nicholas. mwana wanjye guma hano daje sibyo cyo ajya kureba umugabo we bamupimishije karo kumanywa basanga umugabo ari mutaraga gusa umugabo yakomeje gukora ibintu bitasanzwe filime yiswe Crazies ibisazi niko filime yiswe madama aza kureba hageze muri basanga icyuma cyabo gisanzwe kibasera ibigori kikabakorera akawunga kirimo kirasya ubusa madama ahamagara umugabo icyuma uko kirimo gusya madama agiye gushaka umugabo aramubura kandi imodoka iraka amatara amuritse muri cya cyuma arazimye nako ni icyuma gisarura ntabwo ari igisya ibigori ni icyuma gisarura bimwe bikora mu mirimo mudamu asohokayo n'urutoroshi ruraka ariko se filime yiswe Crazies Iriadi akamuhamagara yongera yiruka nkayerekera mu rugo yasizemo akana mu nzu konyine kana kena ko nakabona sanza kana kari muri salo computer kayitaye mudamu atangira gushaka umugabo ushaka n'umwana we Biya kujyana nasanga ibitara biri uzunguza niba ikimwana ceceka ngo nkwereke kajyana nyina mu kabati niba iki what happened it's dad ni that so say yakoze biki yabikoze iki Please talk to me. Please. mbwira mwana wanjye niba iki He has a knife. data afite icyuma wiki kumbe ko umusaza afite icyuma arimo aruresa we n'umukecuru umwana barihishe mu kabati umukecuru ararunguruka abona umugabo arimo arazamuka sikariye n'icyuma kuruja cha umukecuru niyakanguka maze aradubi arangira baturugi nicyo gihe cyane ako kanya ko kurudadira kuko uyu mugabo byanze mudamu arakomeza arunguruka umugabo ararebanye mudamu afata urugi maze arafunga urafunze nanje ndaje funga urugi ararudadira kumbe ikigabo cyaramwihoreye kirangije kimene sansi mu nzu inzu yose kizengurutse sansi filime yiswe Crazies bisobanura ibisazi gifata ikibiriti wafunze reka nanje nkwereke inzu ni imbaho
yamazu y'ibibaho kiracana. Sheriff aho yararyamye ryari ijoro yavuye mu kazi. Hello. Ngo igiki? Ngo byagute Sheriff muri ico gicuku yarakangutse ajyana n'imodoka. Asanga abantu barimo barakongoka, umugabo yatwitse umugore we n'umwana we. Yagenze bigeze ko dusanze uyu mugabo irimo gusha umugabo yicaye hari. Hanyuma kandi icyo twaje kuvumbura ashobora kuba yiriyemo umugore we n'umwana we ndo nguri ya nyirurugo. What the hell happened here? Yagenze bite hano? What the hell happened here? Sheriff yazanye na madamu. Kirabareba kikanurira hakurya. Uyu mugabo yakoze icyaha. Umugabo atangira kwiririmbira. Araririmba indirimbo z'abafu. Kiravugiriza. Ndakubwiye ngo icyorezo cyateye. Umugabo gutwika umwana we n'umugore we. Filime yiswe Crazy ibisazi. Tuvuyeyo tugaruka hakuno kumbe hano hari abahigi. Urumva igihigi kiyoboye ni cya Fabiye kikabuye. Barimo barahiga mu ruzi. Niyo bahiga menyaga ruzi nibyo utambaza. Birahiga mu ruzi n'ibibunda. Bigeze hano ubona kumbe mu ruzi aho barimo guhiga asa narimo gatente. Sasa tente abantu bubaka za tente ahantu abantu b'Iburaya usanga abantu bubatse tente ahantu bagiye kurara cyangwa se ahantu mu musozi bagiye maze bakarara mu nindi wubatse tente hano hantu sihaje kurara mu mazira bakuruye abamuga ewe datawe rwa Fabiye rwarikanze. Polisi itangiye kubona ibyaha rero bakira aho ngaho nta kindi cyabaye. Polisi yarongeye iratabazwa. Sasa polisi bahari ni sheriff na deputy ni wungirije sheriff. Uriya mugabo uziko kuva twamufunga yiri wahagaze. Same look Roy gave me. Uriya afite icyaha yakoze turaza kumupererezaho neza. Kagabo ko mbona utuguru twako ari utuzingo buriya. Kagabo kagumye gahagaze. Zata aka kagabo mwibuka undi mugabo nanone wagiye yubaka tenti mu mazi aranje dore umugabo wapfiriye mu mazi do apuye akanwe do arade akanwe kan bahamagaye abapolisi ba sheriff aragera na deputy uyu mugabo byanze bikunze yapfuye. Boys, last I checked, basore bato months ago. We just start taking it all. Baje kupe mugabo wapfuye ntabwo ari tent ahubwo ni parachute ni ya mitaka iva mu ndege imeze nka ka tent kari kubatse neza. Where's the plane? Hano hari ibibazo. Last week Travis Coleman was going around saying he heard something crash out by Hopman Bog. I didn't think nothing of it. On account of him being full of shit. As a general rule. Ikibazo cyari muri aka kanya ni byuriya muntu wapfiriye mu mazi nanone nicyo kibazo dufite hanyuma twongera tukagira ikibazo cya wa muntu twafunze muri polisi. Yaba bifitanye isano se cyangwa sheriff atangira kwibaza. Uriya hapfiriye ati yaguye ate mu mazi. Sheriff akomeza kugenda bitekerezaho na deputy Reward when there's something to find. Is it going to be a big reward, Sheriff? Travis, you ask about that again, I'm going to throw you out of the fucking boat. And you're not going to shoot me? Hano agomba kuba hari ikibazo kidasanzwe. Travis? Yeah? Uriya musaza yatangiye akanuye cyane amaso. Unati ibyo wemeze urabizi unati cyane. Amweruka akanuye amaso. Why's that? Because we're right on top of it. Hano agomba kuba hari ikibazo. Kihe? Ikibazo ubwo wasanga tunakirimo. Ikibazo kirimo gutera. Barabanza bareba amazi birabayobera. Kumba amazi nayo isura yarahindutse. Amazi yabaye contaminated. Kumbuko bari muri ya mazi barimo kuyibazaho. Araba bakurikiraniraga hafi. Contaminated protocol initiate. Ayo mazi bakurikiraniraga hafi bafatoreraga mu kirere bakavumbura hari imiti yari yacitse icika mu nganda maze igenda ijya mu mazi kandi amazi amwebwa n'abaturage.
ibisazi birabacakira. The paper, nothing in the news. Make any sense to you? Sheriff ari hano yatangiye gusa nabivumbura. Which is what? Gusa kubivumbura kwe yabonye amazi yahindutse cyangwa amazi afitanye isano n'ibyo twabonye. Yigeze abona n'undi mugabo wa muganga wundi wagiye gupima je kagaso wa mupfu. Uwo muganga nawe yigeze kumusanga muri stade akanuye amaso. In the north, breaks east west. Tangira kubaza hana y'amazi yabo babona ahaturuka. Barihama. Aturuka muri Barihama. Bafashe imodoka bahita berekera ayo mazi hana aturuka. Aho bayakusanyiriza bajya kuyoherereza abaturage. The entire town's water supply on a hunch. Mayor, I've got 3 dead bodies in the morgue in the last 48 hours. David, take Yakwa meya dufite imirambi 3 mu masaha 48. unity. It is springtime, it is planting season. You turn off the water, you're going to kill the crops. You kill the crops and you bankrupt every family in Umva iki gihe n'igihinga ndetse n'icyo buri wese arimo arahinga. Hanyuma turatse dufunza amazi nayo buhira imyaka yabo. Baramutse duhagaritse aya mazi nukuvuga ngo buri muryango wose uraza guhita ukena. county. Now that is not based on some hunch. That's a fact. Uko niko kuri nkubwiye ntiwongere kumbwira ngo dufunga amazi tubanze tuyasuzume. Water stays on. Water stays on. Amazi arakomeza abaturage bayabone. Amazi bakurura bajyana mu marobine ndetse bajyana no kuhira imyaka. Iyo mazi amwe asa naho ari contaminated. Mwibuka arabafotoraga mu kirere baravuga ngo contaminated protocol. Ahantu bakurikiranaga imyuka mibirimo kujya. Wangu ugiye gufunga amazi ya gitorogazi. Wasaba zagufunga. Bamfunga se ari ryo funga bakamfunga. Asyaga ariwe arangije ikirobina aragikura. Icyo nicyo kigaburira abaturage bose amazi na muturage yongera kubona amazi. Kana Agashya. Ibi yafungura maze bajya kubika kuri polisi. Bageze aho bavuye kakagabo rwa ruzingo rw'umwojo basize ruhagaze. Kakagabo katwitse umugore we n'umwana wabo. Umugabo arimo arava amaraso mu mazuru mu kanwa hano hose arakenye. Sigaho. Crazies. Dad? Yapfuye. If he is, he won't mind waiting. Did we or did we not request a transfer for him this morning? Ikibazo kukirimo ku bantu cyakomeye atbatangira gutabaza. Kumva uko batabaza network ayisibura. Beso. Ari waburishije rezo ku buryo abaturage ba nta wundi muntu batabaza. Amazi bose basaga n'abayasomyeho. Kujya kuri internet. Ngo bahamagara abayobozi babo barebe ukuntu batabara abaturage. Internet zose zafunzwe, telefoni zafunzwe, nta network ihari. Abaturage bahise bahabwa kato. Uyu mujyi wose bahabwa kato. Ku buryo nta n'uwatabaza ibintu bisija naho bigiye gukorwa mu ibanga. Katrori. Komeje gucunga hakurya nta muturage no mu gitembera hano. Abona hari kimodoka kirabura gihari. Y'umukara yakurikiranaga byose birimo kubera muri uyu mujyi. Polisi aza buhoro buhoro ari imodoka abonye hakurya. Sheriff aza yisatira sinzi katurore bunyi kumbe ni imodoka nayo. Geze hano abona umudamu ku kagare k'abana acaho. Hayibe tuzajya mu ijuru bitumara agahinda. Bamucaho none saririmba. Umusore baramufotoye bafotora na wa mudamu. Kagare k'abana abantu basaze. Filime yiswe Crazies arongera satira ya modoka. Yaje yiruka yayibonye maze yongeza akabuduka imodoka nayo iratangira. Uyu mujyi uri murakurikiranirwa hafi n'abagabo batazwi. Nguriya yahise agenda mu modoka. Uyamenya ko hari ikibazo kiri serious. Nukuvuga ngo akakaje bagahaye akato nubwo atabizi. Umusore ahita amenya ko hari ikibazo. Na wundi mukecuru ubonye acaho ku igare. Agenda aririmba nka Norese. Kandi yagarutse hakuna zareba be. Ayo gacha we. Hano hari undi muntu yashiciyeho kera. Sheriff. Zakuna cyakigabo cyakigabo. Wa muganga yigeze asanga muri stade hana korera niwe doctor wenyine bafite muri uyu mujyi. Nundi mudamu umwe ukorera ku giti cye. Doctor wa government.
anje aza ku murambo hano areba ibyari byo. Wa mugabo yigeze arasa muri stade basa nabo bamudodaguye umurambo. Kumbe hakuno hano hari mekisi. Wasanga umuntu bamudoza amaso bamudoda n'iminwe ibini. Bandoze. Iyi. Ni amudoza mudodesha ibidodo badodesha inkweto. Baramudodora umuntu. Bana ugende nawe. Utwaye. Wa muganga yaramuhaye. Dr. nawe yarwaye. Urabona ko mu mazuru haturuka mu maraso. Abantu zashize bari muri contaminated area. Buri wanyoye ku mazi hano. Ponseze Dr. yarayizanye ngo abago umupolisi. Dogiteri Dogita Ponseze yarizanye yari mubaza. Hari wayihagaritse kumbe umwunganizi we. Ponseze yari ikaraze hasi cayi zirimo kwerekera ku ntuza. Kumucamo kabiri ntuza yari kuyimukata ntuza. Umumeto cyangwa amavi. You have no idea. And neither do you. Look, whatever it is, I can't just leave. Whatever it is, I can't just leave. Sheriff yabwiraga madamu ngo nave hano yigendera sheriff asigara hanganye n'ibibazo. Yeah, well, if it turns ntabwo nagusiga. Penicillin, I'll call you. Umva ikintu kimwe ndimo kumenyesha hano hari ibibazo. What? Nibiki? There's somebody outside. There is somebody outside. Hanze hari umuntu hari. Hanze hari uhari. Sherifu tungurutse hanze. Ngo hanze hari umuntu madamu niko amubwiye buri umuntu. Sherifu arasohoka. Hano hari indi katururi. Hari umuntu ugiye nkabura umuntu. Iyi ose umuntu se ubuse yumva bandi vuze nduhanze. Sheriff yagiye kujya maze baramucakira abasirikare bambaye igisirikare bifuza ahantu hose batanahumeka n'abantu basanzwe bambaye na bimwe byo mu maso. Sheriff bamucakiye bamujyana muri bisi. N'abandi baturage babapakira muri bisi ahantu aba icyo bita state of emergency ibihe bidasanzwe muri ako kagigi. Ngo nanjye nuko banzanye giye banzanye ku ipingu mbabwiye ko ndi koro do face banga kunyumva. Komandano bashize mbiye bidasanzwe karitsiye bayishyira mbiye bidasanzwe akagege bagashyira mbiye bidasanzwe. Abaturage bose buri wo bafacake bakamuyora bamujyana mu nkambi muri camp. Abaturage hafi ya bose barabacakiye. Bivuga ngo abaturage bahano buri wanyoye ku mazi yose yaturukaga ahantu amazi yabaye contaminated. Barabakekaho indwara kandi ishoboka kuba ari airborne. Indwara ishobora kuba igenda mu gihumekanye n'umuntu yirwaye katururi. Ese ni koko cyangwa nukubanza kubasuzuma ufite indwara pembeni utayifite ku pembeni. Biye bidasanzwe biyobowe n'ingabo n'abapolisi babashyizemo. Abantu dukora umwuga umwe ko badukambanye. Buretse tugusikaninge barabasikana. Udafite indwara bakakureka ugakomeza. Wowe urarwaye. Wowe mugenzi wa sherifu baramucake bamucishaye.
abandi bareka bakabajyana ku neza. Zana urwo ruhinja uyu Rwanda rwawe warwaye utazarwaza umwana. Kumbe u Rwanda nirwo rurwaye barwambuye nyine. We mureka wewe cyane abatarwaye araho bajye ingabo zifite n'imbunda. Zana umutwe munini kuko mena nibyoroshye. Iyi ndwara nimbi, iyi ndwara nimbi. Iyi ndwara iramara abantu, iyi ndwara irushebora. The sheriff is ibyo birakureba badamu kwabo n'abagabo kwabo. Badamu yaciye ahe. Badamu arimo kurwana no kubona umugabo nawe baramuyora. Nta mikino ihari. Sheriff arimo kuzana umutwe munini. Ngenga sana. Sheriff. Barabatandukanyije. Kibazo zirihana ibintu byakomeye. Ibiye birakomeye gufa ry'agahanga. Utarwaye nawe. Nabo bajya kumutera imiti. Kumbe baragutera imiti rimwe na rimwe. Hari abarwayi bagiye bibeshaho. Wa mudamu wa sheriff dore uko bakamuzanye. Yagendaga areba pembeni akabona abaturage zirimo zirashira muri za ward. Mumuzani usindembe. Mumujyana ibiye bitarakomera cyane. Abaganga we ibiki bijya mbere what's going on kwa gwanduje yangana ugiye kugutera inshinge za rubaga impande zishoboka bafatiba abantu bahumekera muri mu biki ko ndi muzima humekeramo hano nyakupfa sheriff nawe yagiye gukanguka ataza aho ari bamujyana mu pick up abantu bose banyoye kuri ya mazi utari warwara ibisazi bakakuvumbura kutararwara barakujyana ukiri muzima ku buryo nibigufata uri bufungiye ahantu ibisazi birimo biracakira abantu sheriff bamugeje handi mu bandi baturage madamu yamutaye hakurya shinzwe gutabara abantu ntabwo yarazi ko iki kintu gihari abasirikare babikoze mu buryo bw'ibanga ibintu byose birarangira hanyuma utarwaye hari akantu bakwambika ku kiganza aba ni abazimu abantu barembye we abantu barimo gupfa we ingabo nizo zibacunze zirareba kumbe mbo batwaye barimo madamu sheriff niba nabarwaye nibyo utambaza bakiraho hari abaturage hanze barigaragambije madamu wa sheriff ari wari turage imwe maze aragenda azana akamodoka kinjizamo indani aho bandi bafungiye bamwe barwaye uzarekuye ku baturage amasasu ushaho turabasazi Abasazi Where's Linda? They took her. Judy? They took her too. They took George and Francine and Whit and Simon and a whole mess of other people. abantu baratorotse maze barongera bahura none n'abatarwaye They got the whole town sealed off. Roadblocks on every highway. umugore wawe wari kumbe sheriff ko maze arasa n'umurwaza umutwe madamu we bamujyanye hakurya mu basazi ibisazi bamujyanyemo ibisazi birabafata kandi bikagufata ari byo kwica gusa bimeze bite undi atari icyo utarimo kumva it's a crazies ni indwara itazwi gusa indwara iteza abantu ibisazi byo kwica yateye sirikare bararungurutse barwe nibisazi bimaze kubatera maze bitaro barangije barabicika kwigendera wana babasazi bateye na hano mbe nabandi basize ari abasazi bamaze gusara burundu ingabo zazanye zakaje gurugu nigihe cyo gukurana abasirikare babo abasazi basazi bivanga n'abaturage bandi bari bazima uraza nawe bakaguha sirikare umwe kiramugwira
yagiye kugera hano yikangamo subiye inyuma kujya gushaka madamu kora ibishoboka nicyo gihe nako kanya nta mikino ihari aratamika muvandi ni jewe uyu mugenzi mwibuke bari bamujyanye mu barwayi mugenzi we yaje bakira ubumva hari abahitahita ya modoka ya kumanywa niyo yahise yirukanka akiriya modoka ijyanywe nande ni modoka y'umukara ntabwo mbizi bose baratamika ihangane muvandi ngiye kuba uri kumwe nanjye birasa naho ari ukwiyahura ugomba gushaka uburyo tuva hano abaturage barashwe madamu wa sherifu yasaga n'ari muzima bayobye Bena hamagaye Bena kumbe hano hari agakobwa bakoranaga zi Honey, are you hurt? bababaye This is really happening. ntabwo nzi birimo kuba hano I don't know what's happening Okay. humura byose biraza kumera sawa Do you? hose urizera ko biri bumere sawa babafunze nk'abandi barwayi bose abarwayi ni nyinshi bakaryamye bumva hari umuntu usa naho kuri urwuma hasi kuri uruntu hasi urufu rusheti bimwe biyora ibyatsi abantu barafatwa n'ibisazi byo kwica abandi bimenya ari umusazi ubajemo wa mudogiteri uyu yarwariye muri stade umunsi umwe sherifu aramubona yicaye akanuye yaje mu bandi barwaye turapfuye noneho niko sheri waje ute waje ubona ibintu byoroshye niko sheri yewe munda ibisazi bira yewe niko sheri mwaje gute mwaje ute kijya mu bandi kagakobwa kitwa Bena gashuti ka madamu sherifu niko sheri mu barwayi dogita muzima nawe yarwaye Mwanda shit mwanda anyway Don't do this. No, please don't do this, please. No, please. yewe wari washakuje uramumbujije kubera iki niko sheri wibikora no kumwita sabare kanzi turakwinginze please mana nyakasa ntabwo nagapfuye niko sheri ndaje kumwica ukambuza yewe Dr. yasaze reka nawe ngo ye niko sheri cyari kigi
arwakirashe Sheriff Sheriff yaraje mugenzi Mr. Chief, we gotta get to Quickfield. Icyagiye cyo kuva hano 35. We're putting people on buses and we're getting ready. Ibyo dukora byose tumenye neza ko ingabo ziri hano hanze nta mikino zifite. Baje bitumye kurangiza abantu. Ibi bidasanzwe byahise bikirwa muri uwo mujyi. Did Peter call? Mwana wa. Hari umukecuru urimo gushakisha umwana we ko yaba ari muzima. Mwana wa, uriye mwana wa. I'm a half mile from the farm. This is Sheriff. Ko byamera ko sano hano tutahavuye. Turabapfa ko nta uva muri uyu mujyi. I am. Where's the deputy? That will be You are deputy. Nije Sheriff ninde deputy nati ni jewe. Akaba rero urakurikira ibyo nkubwira. Sheriff ni utegeka. Getting sick. Uranyumva? You understand me? Uranyumva ibyo nkubwira? Ako buryo tuvana. Uko ari bake bonyine ni bagomba kuvana dore ingabo kuntu zashize hasi abaturage. Mwana wa uri mu yihe mirambo? Kambwa arimo arahamagara umwana we ntamubona. Sheriff yafashe madamu nawe mukobwa ukorana na madamu we na deputy bafata inzira. Deputy Sheriff uri mu nzira bagenda katorori. Let's go. Bacha kugana buri muri tize buri mo buratera ikimodoka bogisi. Abazimu bateye nahandi bakuru. Batewe n'abazimu bakuru abashaka imodoka abakuraho. Oh shit. Hano basanga ikimodoka gifunze cash power. Zimwe za police. Imodoka zose baziteye cash power hano. Musazi wateye cash power se kandi we ninde? Patroli. Baje kugera inaha ibintu byakomeye basanze hari ikimodoka Jire hari ikimodoka gisa naho kirimo gupakira imirambo baje kwisha kwabo icyo kimodoka gipakira imirambo umuntu arayitahita maze igoryi biri hariya bikamushyira kuri target. Tumupimye neza bangu. Sheriff yarebye ibigabo upima umuntu byarangiza bikamufata bikajya gupakira muri ya modoka. Bisaze byateye abantu benshi. Filime yiswe Crazy. Sheriff na deputy bagize ubwoba dore ukuntu bajyana uwo barashe. Bakira. Good job, man. You have helped me with my job. Iyo modoka yaciye. Sheriff yararebye maze yikangama ari kumwe na madamu ari kumwe na gacuti ka madamu we kakoranaga nawe ari kumwe na deputy. The piece of shit still works. Ibintu birimo biragenda bisamba. Things are getting worse. Oh, without wheels. Turebe umuntu twatabarana maze turebe ko twamukiza. Ubu ari abantu bazima baricwa n'abasazi. Abasirikare nabo bababona bakabashira hasi. Umujyi uri mu bihe bidasanzwe. Katorori. Indwara yateye kandi mbi. Indwara bise crazies. Ngo ibisazi. Niyo filime turora. Bafashe inzira. Bakiza amagara yabo. Akani wabo kandi wabo.
What if the reason I didn't let me go is because I haven't? You're pregnant. That's why you have a fever. Wamenye igihe ibi bintu byatangiriye. Sheriff aragenda agana na madamu. That for sure. Nta mpamvu yo kujya umuntu amenye igihe byatangiriye cyangwa umwana ukureba ko twakira. If you're sick, I'm sick. We drank from the same tap. I'm not sick. I'm smart. Nta kintu ugomba gukora nukuvuga ngomba kugumana nanjye byakaba ari byo ushira imbere. Yewe. We're gonna get through this. We're gonna get through this. Ibi turaza kubivamo, turaza kubicamo turagenda amahoro. Kumbe hakuno bagakobwa araho kabonye kiruka nkerekerayo. Kiya gikobwa kigiye mu basazi. Russell, stop her. Yeah. Agiye kureba ndese ha boyfriend umusore w'inshuti ye. Time for me. Nizere ko utazamva uruhande. Agakobwa kagiye kureba sheri wako. Sheri ushobora gusanga cyaye yajaguye. Ibyo ari bikuru. Ibyo ari bikuru. Nk'ibyo nigeze kubona igahanga. Igahanga nako bitanye n'umusazi shawe. Blow your head up. You hear me? It's me. Nimuva muri munanyu mva. Scotty, don't. Sheri wayimutungiramo. Sheri. Meze sawa Sheri, I'm fine. Scotty. Sheri. Down. Wayimbunda hasi. Put it down. Shira hasi. Sheri nanyu urayinunga ndi Sheri wawe. Sheri waba wari wese nanyu kandi. Sorry. Mumbabarire basi muri bazima noneho ndemeye. Sure. Bamutonze imbunda hafi y'izuru ngo ya muri bazima ndabyemeye. Kandi iyo mbunda wokapfa. Wibutse ko yewe data Sheri, karame Sheri. Man nagize ngo warwaye, nanjye nagize ngo warwaye. Back at the house. We were just getting some supplies before we started Well, walking. the sheriff's got a car. You two can come with us. Wino tujyanirane. Kwebwe turi bazima. Be quiet. Hope you can come with us. We muceceke quiet. Mwishe. Umbe hano ingabo zarajagataga ahantu hose. Zirashaka icyitwa umurwayi dore abasirikare. N'icyitwa umuzima baratwarira hamwe ari umuzima ari umurwayi. Barungurutse abasirikare kuntu barimo gucaho hantu. Ibintu zakomeye, ibintu byakomeye. Ibintu byakomeye nk'igufa ry'agahanga. Kirangara abaturage bakuye mu rwakuriye sheriff ararunguruka. Abagenzi atagira uwigira intwari hano. Turebe icyo abasirikare babakorera bari abaturage. Abaturage bafata Hagorye kigeze kakaganga kajyayo. Mama baraga ishaho. Mwana wa baramuha. Umujyi uri mu bihe bidasanzwe. Barabacana. Iwe data we izi ni kaida ni ingabo zacu. Mwana wa ni ingabo zacu. Kuba bakana batwika. Murabona ukuntu ibintu bimeze. Umukomando waje abo babandi bihisha nabo bafite imbunda. Yawe baramukuruye bamujyana ku ruhande. Bunda barayimutu. Mumbare ni munyice. How could you do it? How could you? You make a sound louder than this, and I'll kill you, you understand? What the hell was that? Orders, sir. Arrest. Use them, I don't know. Bullshit. What the fuck is going on here? Nibiki biri hano. Sort of accident. My whole unit got flown in. We didn't even know what stick we was in until we seen the license. Batangiye gusobanura ukuntu ibintu bimeze. Iyi ndwara iratuma buri muntu wese uri hano batamwizera. Kumbe hari undi mukomanduje. God, that my mask on. Mumbare ndeke ingende. Ndabareka namwe mugende. If you took your mask off, you were gonna die. Uravuga ngo tukure kugenda uragira ngo dupfe. I don't deserve no favors from you people. But if you let me go, I swear to God, I won't say nothing. Mundeke nyene nta kintu cyanyu ndi buvuge. Ntabwo ndi buvuge ko muri hano. Kumbe hari undushe. Sit down. Put the gun down. Sheriff.
Gashya. Ndi sheriff. Aba n'abavandimwe banje. Ntabwo turwaye turi abarwayi tuba twakwishe. If we don't let him go, they'll find Hanyuma muravuga ko turi hano baratwica tugiye kure kugende. he's not gonna blab. Turabyumvikanaho. Ndabyumva nyakubahwa. Yes sir. Yaranamwubashye. Mwitanya ko wamusubiza ikigofero cye. Sheriff nawe muhimbunda yi. Fata n'urugofero duhagarikire mwene wanyu dore yaje. Ubu byo tukubwiye bamusubize mu nda ye. Don't shoot. Nijewe. Nta muntu warunda ati nta muntu hari bahita bacabona ko kanze kugira ngo kabe kabavuga barakababariye. Bas. Abo bakiriye ku kagozi katurere niba ariko biri bukomeze. If what that soldier said is true, this disease has gone airborne. Abasirikare byo bavuga niba ko kari ukuri iki cyorezo kigiye kumara abantu benshi. Hakurya ari umukobwa ukirira sheriwe bamurasha areba nijoro bakubitirije urugendo kuva muri aka kagi byonyine ntabwo kukambuka byoroshye. Akagi bagashize mu cyo bita state of emergency. Ibihe bidasanzwe nukuvuga nta muturage wambuka kavamo nta n'uwambuka kinjiramo. Aka kagi gafite indwara yako ku giti cyako kidasanzwe. Indwara yaturutse mu mazi yabaye contaminated. Madamu n'umugabo bari mu nzira agenda ngo agiye kureba aho yasanga ubufasha ikimodoka cye baragitwitse shaho nicyo babanje guturira. Hey. Abufasha bafite tangira gukora ibishoboka nk'abantu sheriff na deputy n'umugore we ndetse na kamushuti. It's perfect. Ntabwo biri butworohere. This is where we were going to raise our baby. We still do all those things. Niba tugomba gushaka ubufasha ntituzangire kare. Nta muturage barimo gushaka kubona hanze. Town is dead and it's not coming back. Ndakeka abantu bose kwanza banapfuye. It's never coming back. Kumbe hari ikimodoka kindi bari bafite hano. Deputy yarakije, deputy wa sheriff. See if you can find a toolbox. Amapine vite nicyo gihe cyo kuyambika amapine. Kumbe hari ibipine byari biparitse byayo. Deputy gafite courage shaka deputy. Umugabo na madamu nabo bahita bazamuka mu nzira aho hafi barebe ko bakura utwenda bagende bambaye neza nk'abantu bagiye safari koko. Madamu yararangije afata n'urukapu. Irimo kugenda yumva ikintu mu nzu. Kata mu cyumba kureba ikirimo. This was going to be your room. Giye ku ruhande kureba ngono tukabona tumushimisha kumbe nyuma ye nta kintu ubonye we madamu sheriff hano yarahagaze ayiwe inyuma ye urebe dore ntacyo ubonye niba utakibonye urakapfa gusa. Sheriff apakira ibyo apakira kumbe madamu we dusize inyuma ye. Sheriff nawe sheri no parito ngo tugende vuparitiri
Chérie. Vous partez. Hein? Sharif. Sharif hasi. Rwanda no kubona kabunda ke Sharifu. Musazi yaramucaci. Kaka bagateye icyuma. Undi musazi. This is the gun that killed your father. Mwana wa isiyo munda yisheso. Wa musaza barasiye mu kibuga filime itangira. Arabantu arayira sheshe ngo yumve ko ari yo. Mwana wa iyi niyo munda yisheso. This is the gun that killed your father. Madam we. Madam Sharif. Yes. Hey, I shot him. Yeah, wait. Crazy bitch. Mureka leave her bitch. Bitch ni kijambo kibishaka. Mureka we chongo. Chongo arababara. Ijamo. Sharif yarazamuye akaboko muri cya cyuma cyafashe hasi muri sima. Yawe. Ijosi. Ndangije icyuma. Kumburwa. Bayaharu warurasha Rwanda rw'abantu. Cyecu narwo rucaho. Sheriff arungura kurasha ni deputy we. Ibiye birakomeye nakubwe ni nk'igufa ry'agahanga. Turori. Chef yarwanye intambara yo gutabara umugore we. Let me see your hands. Give me the hand. Deputy araje karabaranje. Urimo kudukanga. Birabareba. Nta mikino gafite tugenda ahubwo fata imbonda yawe. Kagabo ushaka gafite roho. Inzingo mwese niko mwabaye. Uruzingo rw'umwaje nta mikino rufite. Warapimye rurangije bagomba gufata inzira. He's sick, David. You don't know that. You sound like it. Hey, guys, come on, we gotta go. Basore ni muze muve mu myiryo tugomba kugenda. Come on, we gotta go. Burya bikosemo yari afite uburakari bwinshi. Numva nayandi mahitamo dufite tumwizere tujyane nawe. Buri imodoka bafashe imodoka yabo bahita bacaho ngabo mu isafari. Ngaba ari mu isafari akaji barashaka kukavamo. Buri hari umugisha uba mu bicaho. Ni nkwakubwira ngo tuyiga hanga ubonye uvuye uzajya ushima Imana. Ngo arahandi baturanye yitwa Karembure. Wowe usiga umujyi ukajya mu byaro na Yesu yibwiriye abigishwa be ngo nzabasanga mu murwa arimo kuzamuka. Urajya ngo uzahere mu cyaro. Niko warwana ngo uhereze warwaye. Uruzingo rw'umwojo nta mikino rufite. I'm not sick. Umukobwa ntabwo twakajyana uri muzima. Okay, Russell. Cyangwa nawe ufite indwara. We wibwira uwo mwana utyo. Wibwira umwana utyo Sheriff afite ku mbabazi. Uriya ruzingo rw'umwojo rumwungirije ruri inyuma nta mikino rugira. What do you mean by that, Chief? She's fine. She's fine. Umwana ameze neza. Muganga barimo barumva umwana ko kumva indege. Nazo zirazenguruka zikabona abantu bavano. Yarababonye maze indege ijya gufata target. Iyo yagarutse irimo kubera ikihabaje kuduha. Bagiye kuduha tu. Sheriff shaka uburyo. Kandi zimwe zipima zimwe za Apache. Helicopters zigezweho. Helicopters zigezweho. Apache helicopters. Sheriff yakaze imodoka ayijyana muri car wash. Hamwe bogereza amamodoka. Car wash.
yabuze target ya ndege irikomereza. Indege irimo gupima buri ushaka kugira ngo yambuke ave muri uyu mujyi. There's got to be another road we can take. I don't know. There's got to be something. What road can they not see? Tell me, what road can they not see? What magic road can they not see? Tell me, and I'll fucking go. David, I'm just trying to help. Dukora ibishoboka byose tureko twavana amahoro nta wava nona. Umva Sherin, ndimo ndagerageza gufasha windakarira. Hano hari umuntu. Icyugi kirafunga. Amatara araka. Ni hamwe bogereza utumodoka muri car wash. Dore bimwe bizoza. Ibyangwe birikaraga ni ibyangwe bya kizungu. Imodoka najya ku mashini ukuvuga ngo ni wayitwarira kuri izo mashini nizo zitwara yegera imbere. Niba hari ubakurura nibyo utambaza yakijiranga. Imodoka iranga. Kari. Nyuma yabo. Hey! Mateo. Everything is fucking moving. Twari imodoka ntabwo imodoka ubundi mo kuyikontorora iritwara. Mbere yabo. Abasazi bari hano. Abasazi bababonye. Abasazi. Twana mugama mwitwana. Akobwa kararungurutse imodoka maze iratangira irimo kugenda. We ayo waruzingo bagahambira umukobwa bamwambiriye umugozi asigara arereta. Hagarika tubakutaye bafunze feri ikindi kigwa imbere. Aya. Yewe. Mana. Imodoka iritwara ngiriye baje gutabara umukobwa bagiye kumugeraho umugozi umaze kumuniga. Barasotama. Undebere barasotama. Ko bagasotamye apfuye. Gozura kanisa. Ayiwe. Imodoka ngiriya. Imodoka barayirasheshaho. Hari indege yirashaka za target z'imodoka mu bungabunga aho ngaho. Icaho. Ya ndege yari yihishe hafi. Mwana government yacu yarakaye. Government yarakaye. Ayiwe. Ayi. Vano birakomeye noneho. Sheriff yararebye. Ubutabaza ni uguhereza. It's my truck. Fucker spiked my tires. Yari batatu. Ku kindi kimodoka hano. Turangiye bavanywe mu modoka zabo nabi cyane. Efu yarazamuye arebe ko yatangiye. We need water. Hano tuzi turimo. Car coming!
babonye hakurya hari ikimodoka kije. Ya modoka y'umukara kuva zamani. David, what are you doing? Kora ibiki? Ye guhagarika uyu muntu aratubwira ibyari byo kuva ku itangiriro yari yaramubonye imodoka ikomeza kwirukanga muri aka kaji. Uyu nawe bikubitana n'amahirwe yuko yarabonye senyengiri muri aka modoka kari kaparitse. Yayipimye kuri target arebe ko yahagarara. Nagayo senyenge. Modoka yikandagiye senyenge nk'imwe ya polisi yo mu muhanda. Rangije irirenga. I want to talk to him. Reka tubanze tuvugane nawe. I want to talk to him. Ngaho muvugisha. Uzingo rw'umwojo rwa ruje kugiha. I'm the guy standing between you and a bullet. What was on that plane? Ngira iki ya mbere hano. What's on that goddamn plane? Nibiki bikomeza kuzengurutsa muri uyu muci. Rhabdo Verde prototype. Twari turimo twiga ibya hano ukuntu byagenda. Operator in Texas. Amazi hano yose ari toxic. This crap is Yabaye contaminated urashaka kuvuga iki? Population. In this case, the wrong one. Look, fella, we lost a plane. What do you want me to say? Kubwizo mpamvu niyo mpamvu abaturage bose ubona bahagaritse. Yavuye mu ndege yikubita mu mazi y'ina maze bituma imyuka mibi ijyamo. Pandemic. Take it up. Indege yari itwaye ibirwanisho maze imyuka mibi y'ibirwanisho igwa mu mazi. What is the incubation period? None se biragenda bite? Hours. After that, you're either dead or you don't have it. Abaturage bose ni ukubahagarika ko benshi muri bo bararwaye nta muzimu urimo. You. Wakigoryi urabona twe tutari bazima. Kirashe. No. What the fuck is the matter with you? Urasiki. I wanted to talk to him. I wanted to talk to him nenda kuvugana nawe. Wavuze. Numvaga ko avuga ngo twese turabarwaye ndamuhaye nawe. Uzingo rw'umwojo ruraha. Nimunde yaro rwarayisize ukuntu urimo kurasana. Uyatangiye kurwikanga. Rujya muri ya modoka rushakamo ibyo rushaka. Niba rushaka igiki? Urahubuka wajya narwo rwarwaye. Ye gusohoka ngo ashaka imbunda yasanga ntayo. I'm gonna need that back. I'll carry it for a while. Ndashaka iyo mbunda yanjye. Nayo nongera kuguha. Are you sure? Uravugisha ukuri? Yeah. Cyane. Naindi mbunda. We. Kagabo kararakaye. We're on your side. My side? Shit, I didn't even know there were sides. There's not. Funga umuntu wanyuma mutambuke mujye imbere. Tell her to shut up or I'll kill her. No. You understand? Judy, stop talking. Tugende. Let him think about what he's doing. Ibyo ukora ni ibiki? 1, 2, Kabaze gatatu bagiye. 3. Gatatu. That's how many times I've saved your life. Tangira ugende niba ushaka gutabara ubuzima bwanyu. Genda. I can see it. Move. Gende. Bari bagatwaye imbunda birakarakaje kabashyira imbere. Umugabo nawe yasaze tu ibyo akora byose tu. Kubitiriza urugendo nawe. Bagomba kuva muri uyu mujyi. Nta modoka ihari n'amaguru. Ngabo. Barakandagira ye. Baragendera kuri gun point. Gun point ni kujyanira ku mbunda kujyana mu bombe. Nta rusasu rwarimo arangije arimo kwitunganya. Move. We nababwiye mujye. Move. Uzingo rw'umwojo rwakaze. Fuck it. I'm gonna confront him. No, David, don't. If we don't make it to that truck stop, we're dead anyway. David, Don't. I want to talk to you. I will fucking Shaka kuvugana nawe. stand. Just want to talk. Shaka ko tuvugana just wanna talk. Put the gun down. Final warning, Chief. Put it down. Nagwa agasopa. Umva. Please. Mbabarira. Niba utari umusazi nanjye sindi umusazi. I want to talk. Reka tuvugane. You and me. We nanjye.
kabonye afite umutima ukomeye karamwihorera Bogisi uryinyo na warayigatunga shenze gusa Hey. Yewe. You remember that monster catfish I caught last summer? What do you weigh, you reckon? 35, 40 pounds. Shit. That's a big son of a bitch. Niba ruko bimeze reka dufate inzira tujyanirane. Nikamushutike kuva kera. Nubwo katagira imikino yagahaye iri ingumi kisuzumye. I'm all right, am I? Nanjye menya nafashwe nibwo kakimenye. Kabonye ari amaraso arimo kuza adasanzwe. I'm not all right, man. Ntabwo meze neza we. Karababaye. Can I walk with you guys? Ntabwo najyana namwe. A little while longer. Numwanya muto nkaza guhinduka nkasara. Ndabasabye mwigendere. Sheriff yarebye kumusiga. Umuntu bakoranye imyaka myinshi. Abwiye ko atajyana nabo uko bagenda none hatangira kubajya inyuma. Gusa uko bajya inyuma nabo baracungwa ataza kubahindukirana. Amaze kwivumbura ko nawe yahuye n'ikibazo. Masazi ricuma. Bageze neza aho bavira mu kuri wa mugi. Bambuka hakurya. Aba babiri menye sheriff na madamu we batari bafatwa. Kumbe kwambuka uyu mugi uragoswe bose ukungana. Jewe ni ahandi ngiye kujya hakurya mbajishi. Mwebwe mushaka uburyo muyoba mwikomereze. Ayandi mahitamo mufite. Je n'ubundi ndarwaye niba namfata bamfate n'ubundi ndarwaye. I'm done here, man. Je ndarangije. Ibyanjye birarangiye. Mwigendere mukiri bazima. Uruzingo rw'umwojo rwabaye amahirwe. Bararangarira kuri je namwe muhite mugenda. Biriya bisazi birica nabi cyane. Yagashubije imbunda yako. Urakoze kunyizera. Nihagira ukibeshya ashaka kugashyira hasi nako kamuhe. Yamaze gatangira kujisha bakurya. Uyu nawe na madamu we aturore. Mwirasa. Ndi muzima mwirasa. Anje karihisha. Bamubwiraga guhagarara aho ari. Abakumba kuri abajijisha bari hakurya niko abandi babaca inyuma. Nawe yanze kugira umuntu yica. Ndayikuramo amasasu yose n'amagazina ashyira hasi. Nakagasasu kaba muri chamber. Aranje gukura no muri chamber urusasu. Nta kindi yakoze maze avayo asa nawe arimo kwiyahura. Arashaka gupfa ko ikiriye kirwara cica nabi. Nta ntwaro mfite. Jazano maze akora inyuma. Hano rusasu yari afitemo yatumye bamurasa. Abo yasaga n'urokora ngaba nibazima uri umuzima ukava muri uwo mugi nawe baraguha. Baciye igishanga bahenguka igahanga. Fuck you for what you did. Nangaka ko ngira umuntu numwe nzahemukira. Nyuma mushatse kugira ngo mpfe. Umugabo na madamu we ngaba ari bahengutse mu mugi muzima bavuye igahanga urumva mu cyaro. Ngabo uko bagakubitirije safari kwereka bahengutse. Ntabwo ari uko kuvuga ngo hose hari azima bari basa naho bakiri mu nkengero za andi polisi n'abasirikare barimo guhagarikira abantu. Madamu na sheriff kugera hano n'abaturage baho zarashize. Igihugu cyose cyarafashwe n'ibisazi. Na Barack Obama buriya ni umusazi. Negereza hano, wait here. Dore supermarket sha itagira nyirayo sha. Fotoramo nkawe ugezeyo hariya sha. Wahita ukaba. Hello? Yemwe, hello.
nawe ngabo yamubwiye ngo negereza hano. Sheriff babona supermarket isagira nyirayo. Sheri waje tukamuhuza. Sheri Jury yamagaye madamu we kumbe madamu ntawabona. Kigeki Jury nawe wafashwe ndeba turebe kumbe ni muzima namarira. Amasasu yuzuye hano ibishushungwa byarashwa abantu dore kuntu bingana. Aho bicaye ni mu masasu gusa. Zatawe imirambiri hano ndakubwiye. Bagira bakana batwika. They exterminated everyone, not just the sick. Look, there's What's the point? rig we can take. If we get out of here, they're gonna kill us too. If we get to Cedar Rapids. David, can you just stop it? If we get to Cedar Rapids. Stop pretending everything is gonna be okay. Wigerageza kwigira nkaho ibintu biri mu meresa wanjye werekera no kumbwira ko biri mu meresa wo mugabo yarakomeje kubwira madamu ngo everything will be alright. Ndatuye kwigira stop pretending like everything is gonna be okay. Ndekira kwigira nkaho ibintu byose biri bumere neza. Minandens. You want to give up? You want to sit here and die? Tell me. Ntabwo turi bwicare hano ngo dutegereze urupfu ndetse ngo dupfe gutyo gusa. Tugomba kurwana. Hano mbe ko ufite umunyu ku munwa. Bishoboka ntabwo bagomba kwicara ngo bategereze ko furu basanga. Yapaki ibyo apakira ibyo bashobora gukenera. Mafashe tuzaho yakadufashe arimo ngabo nawe arafata ibikenewe ugomba kuva hano. Cyumva urugo rwombo ruri hano rurimo kuvuga. Ntacyo ubonye hakurya? Ntacyo ubonye? Niba utakibonye sawa. Ntacyo ubona? Bari shanyarazi rirabura. Hanze hari abandi barimo guhitahita. Turore. Kobwa!
ntacyo wabonye kobwa ari wenyine umugabo we ziri hanze katurori muri ya supermarket nabagiye handi Hanu yagiye kwihisha zatawe nice ndendekende Muzandi na ubonye Muzandi wapi Muzandi mbonye Muzandi mu hako Muzandi ibaramagara na bamuvandimwe Muzandi ngwino hano Muzandi kobwa yicira rimwe mu mirambo y'indese icyuma ayo gata we gata we oh avayo kuriya ceceka gupfa we ceceka ni baka kumbe hano hari ikimodoka bari babonye araka Honey, it's fine. It's okay. bas gikamyo nacyo urufunguzo surwacyo yazanye urutari rwo turapfuye kiri ndaje ariko jya mu mupfu yewe hasi yewe pana yewe crazies ibisazi niko share ibisazi byatokeye abantu hano ariko share ruje yaraje rwambara urundi rugiye kwicira kadamu mu mutugari rugezemo ajiye se waji urujiye aya kobwa yaragitonetse gihita gicaho dore ikijisho umugabo w'umukobwa amerewe nabi yewe ndayurugabo rucaniye amavuta aranje ibisazi byafasha abantu gupfa rurimo kumutunga imbunda ayiwe
kirasinzira ntabwo kizaho kiri ayiwe nijewe kwino nyakupfa ngabo ari imodoka hejuru y'umuriro burishobora nawe gufata undi ngabo hari kajugujugu zizenguruka nijoro shawe shobora kugira gutya ikabika irabahaye Perfect. What happens when it gets to zero? Maradi abarimo guhamagara bavuga abo babonye ari benshi atakurikira barebe ko nabo bari bubavugeho imodoka gikomeza kugenda indege ziba zirimo guhamagara buri kanya ahubwo agenda arunguruka mu birere katurori ntawe udukurikiye undatireka da kugeza umuvuduko ubwo yakomeje umugabo we Gabo Crazies ibisazi niyo filime turora na ndege iradukurikira kwa igikamyo bubakiraho busubuye aho bari bavuye kumbe bari bapanze kwatwika hose akagiye baragiye bagaha ikintu cyitwa urusasu nako ntabwo ari urusasi kibombe bose bagita clearing baraho clearing uko batwaye ikamyo barawusukuye abaye igikamyo cyari kigeze nabo umuriro bageraho gakeya ariko ikamyo irakomeza ifata umuriro wayo akagiye baragasukuye ku buryo nta karambo karimo kazongera no kuzuka yaho yari igeze kubera ingufu z'igisasu cyatewe mu mujyi ikamyo y'abana zayibanaga mujyi warasukuwe we bawuteyemo cya kibomba atomike abantu ebyiri barasigaye mugenzi arabo kuzabara inkuru yaho bavuye gendo rwabo rwari rugikomeje bacitse ku ndwara bacika no ku rusasu rwahawe umujyi barebye neza hano bavuye umuriro n'ubu uracyaka umuntu baruteye umujyi shawo akagigi kose karazima Crazies yabona madamu bararebye Gabo mu nzira bameje kugenda ari babiri bonyine mu nzira yabo yo gutangira ubuzima bushyashya aho bavuye bahavuye gusa bahavuye mugenzi ni Imana yakinze ukuboko Gabo yasyagariwe mu nzira bagenda ruwa bashyize kuri target gusa bagiye kubakurura neza basaga muri contaminated place ahantu hari ikibazo contaminated protocol atarimo bari filime ugiye ngo uziko umva yewe irarangiye
mwakoze kuzera yanga from the one video library nuko kagenze urumva ndabakunda cyane bwose sibyo. Santi sana. My chick 1 2 with some of this already.